Yo urabizi se, Nyambo ari kurwanira igiturage, Nyambo ari kuvuganira igiturage cyatuyemo. Ariko se siko buri muntu wese yakagombye kuba yabigenza akarwanira ahantu hatuye? Ese ni ngombwa kugira ngo ahantu wavukiye ndetse ukanahakurira ukanahasazira ni ngombwa kugira ngo uhateze ngo nuko waharambiwe? Ese waba uri gukorera igisekuru cyawe ibintu bimeze neza? Guys, Nyambo we ari kuvugira igiturage kiwabo, Nyambo ari kuvugira igiturage kiwabo kuko adashaka ko babimura. Guys, nimba ugeze hano kuri VNK Empire bwa mbere ndetse akaribwo bwa mbere uhageze, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe ndetse unasharinga kuri bagenzi bawe bake ufite nabo bashe kubona ubutumwa bwiza bo muri filime yacu Ibanga. Turabizi ko kino giturage abaturage bagituyemo baragikunda, kandi tukaba tubona ko Nyambo ashaka kugira ngo abitangire abavuganire kino giturage cyabo niwe bakigurisha, kandi turabizi ko abantu badashaka ko bakigurisha nibo benshi. Ese guys, imyanzuro zirava kuva muri iyi nama zirabizihe? Guys, niba ukunda Ibanga ndagusaba kugira ngo ntuze kura kuri episode kurikira filime yacu Ibanga, kandi ntuze kura kuri bene sincere yose ya filime yacu Ibanga. Urabizi ukuntu turemera cyane, murabizi ukuntu muri abantu bagaciro hano kuri VNK Empire. Ikintu cya mbere ngusaba nuko watanga ibitekerezo byawe kambwira ngo ese ubona Nyambo ibintu byari gukora ari byo? Ese ubona Nyambo atari gukoresha ukuri? Guys, niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga ndetse ukaba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ikintu ngusaba ni ukuba wakora subscribe no kuri VNK Empire, ubundi tukajya dukomezanya mu bindi bikorwa byose turi kubagezaho umunsi ku munsi. Ese guys, wowe iyo utekereje ko Nyambo ubu tuvugana yamaze kuba yavugiye igiturage kiwabo ndetse bakaba babyumvishe ntibagurisha imirima zabo, ese Nyambo urabona atari we muntu tuba dukeneye muri sosiyete nyarwanda? Guys, reka tube turetse ibya kino giturage twigire mu by'amakimbirane bw'inkundo ziri muri iyi filime yacu Ibanga. Murabizi ko inkundo ziri muri ino filime yacu Ibanga, murabizi ko buri muntu wese azamutesha umutwe. Turabizi ko Niyori ubu ngubu abarwanirwa n'abakobwa barenga 3. Turabizi ko Niyori aba ari ahantu habi ku buryo buri muntu wese aba ashaka kugira ngo amugiriwe. Niyori turabizi ko Dete ahari ndetse na Mutesi turabizi ko ahari, ndetse na Nyambo ubwe bakundana turabizi ko nawe ataba yifuza ko bayamurekuza. Ese guys, wowe ubona Nyambo azabasha gutsindira umutima wa Niyori burundu ku buryo nta n'umuntu n'umwe uzongera kumureba? Ese ubona Nyambo azabishobora? Guys, ni muri umunyamuryango, ikintu cya mbere ngusaba no kuba wakora subscribe no VNK Empire ndetse ukanatanga ibitekerezo byawe, maze tugakomezanya tukagendana mu bindi bikorwa byose turi kubagezaho umunsi ku munsi. Ese guys, wowe twigarukiye kuri Kiramani ndetse na Queen wiwe. Ese Queen yaba yaremeye kuba yabana na Kiramani? Ese Queen yaba yaramenye ko ari Kiramani waje gufata irembi wabo? Ese Queen yaba yaramenyeje ukuri kose ko ari Kiramani waje gufata irembo? Guys, niba uri umunyamuryango, ikintu cya mbere musaba ni ukuba wakora subscribe, ubundi tugakomeza tukagendana mu bindi bikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Kandi murabizi ukuntu tubemera cyane, murabizi ukuntu muri abantu bagaciro hano kuri VNK Empire, murabizi ko filime yanyu Ibanga ihari, namwe mukunda Ibanga turabizi ko muhari. Rero ikintu cya mbere ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo byawe ndetse ukanakora subscribe no kuri VNK Empire, maze tugakomezanya tukagendana mu bindi bikorwa byose tuba turi kubagezaho umunsi ku munsi. Kandi niba uri umukunzi wa Miss Nyambo ndetse ukaba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, kugira ngo ube waba umunyamuryango wuzuye, ikintu cya mbere gisabwa ni ukuba warakoze subscribe no kuri VNK Empire. Guys, rero Niyori we akomeje kwiharira Nyambo, ndetse na Nyambo igitekerezo cyatanze mu nama ntago tuzi niba cyumvikanye. Guys, rero ikintu cya mbere ngusaba ni uko umunyamuryango wuzuye ukora subscribe no kuri VNK Empire. Rero murabizi ko ndatinda amagambo, murabizi ko tutabatindira, ibikorwa nibyo byivugira. Ndagusaba kugira ngo ntuze kubura kuri episode kurikira filime yacu Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'intwari.